Mutesi Jolly Nyampinga y'u Rwanda mu mwaka wa 2016 yamuritse ku mugaragaro inzu ye y'umuturirwa guhereka Kibagabaga mu mujyi wa Kigali. Inzu yatangaje benshi kubera ubwiza n'ubundi bwayo. Iyi nzu ye ni gorofa igeretse gatatu, yubatswe ku buso bunini cyane, igaragara nk'inyubako y'icyubahiro itari isanzwe mu Rwanda. Imbere yayo niho hatangaje cyane kurushaho. Ifite uruganiriro runini cyane, ibyumba 5 byo kuraramo, buri cyose gifite ubwiherero bwacyo, ndetse n'ibice byihariye byo kwidagaduriramo birimo miliyari, gym, home cinema, beauty salon ndetse na swimming pool. Ibi byose bituma iba inzu y'akataraboneka mu Rwanda, ikamera nka hoteli y'inyenyeri 5. Nyuma yo kuzuza, Mutesi Jolly yayisangije amukurikira kuri Instagram, agaragaza amashusho yayo. Bivugwa ko ishobora kuba yaramutwaye amafaranga arenga miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Kuri Instagram ye yashyizeho umurongo wa Bibiliya uri muri Matayo 7:7, agaragaza ko inzozi zishoka mu Rwanda. Nitwa Shema Pacifique. Hanyuma ndagira ngo inzu tuyitemberane turebe ubwiza bwayo. Kanda kuri subscribe. Hanyuma nitwa Shema Pacifique. Iyi ni Tom 60. Kanda kuri subscribe. Ngo hayi ikaze muri inzu ya Mutesi Jolly. Reka tuyitembere. Take money.
take money.